Yes, nshuti mukuru ngo reka ngusuze ndetse ngwifurize gukomeza kugubwa neza cyane, mbonereho no kuguha ikaze mu nkuru ya none. Ni amakuru arimo aravugwa mu karere ka Nyamasheke y'umusozi witwa Nyakaningura uherereye muri kano karere ka Nyamasheke, aho bivugwa ko wagaragaye urimo kwakamo umuriro uturuka mu musozi mw'imbere uzamuka mu rutare. Ibi bikaba byaje kuba byabonwa n'abaturage batuye hafi y'uwo musozi, dore ko bivugwa ko uwo musozi nta bantu bakiwutuyeho. Abantu bari bawutuyeho igice kinini cyawo cyari gituweho n'abantu bimuwe mu mwaka w'2006, aho bagiye gutuzwa ahandi bitewe n'uko uwo musozi wagendaga ugaragaza ibintu bigiye bitandukanye by'amayobera, bituma abantu bari bahatuye bahabakura abajya gutura ahandi hantu. Uyu musozi rero urimo urakaho umuriro uturuka mu imbere muri uwo ukazamuka mu rutare, aho byagiye bitera abantu bagiye batandukanye ubwoba. Ibingibi rero bikaba ari ibintu biri kubera hano mu karere ka Nyamasheke kuri uyu musozi wa Nyakaningura mu murenge wa Shangi mu kagari ka Burimba mu mudugudu wa Nyakagano. Abaturage bari batuye kuri uyu musozi bakaba baje kuba abavuga ko hari umuzungu wigeze kuza akufotora, aza kubabwira ko harimo inzoka anini cyane, ndetse ko uyu musozi mw'imbere haba harimo ikinombe cya peteroli ndetse n'amazutu. Uyu muzungu rero ngo akimara gufotora uyu musozi ari nabwo yaje kuba yababwira ko harimo iyo nzoka anini cyane. Umutwe w'iyo nzoka ngo ukaba waruri Nyakaningura, umurizo wayo ukaba waruri Ibugarama mu karere ka Rusizi. Birumvikana ko iyo nzoka koko niba irimo ari inzoka nini cyane, gusa bikaba bitaremezwa neza koko niba koko iyi nzoka yaba iri muri uyu musozi ari nayo irimo iratera kuba uyu musozi urimo urazamukaho umuriro. Uyu muriro rero ukaba waje kuba ari amayobera akomeye cyane ku baturage baturiye hafi ahangaha, bikaba byaje kuba byabatera ubwoba. Impuguke mu bumenyi bw'ibiba mu nda y'isi Prof Rwabuhungu, aho yaje kuba yasobanura kuri televiziyo y'u Rwanda ko ibishanga bibonekamo Nyiramugengeri ari byo bishobora kubonekamo umuriro, avuga ko ibi bidasanzwe kubona umusozi usanzwe uraho ngaho uzamukamo umuriro. Avuga ko ari ibintu bidasanzwe, aho bagiye kuzajya gusura uwo musozi bagakora ubushakashatsi bakamenya igitera uwo musozi kuzamuka aho umuriro. Yakomeje avuga ko bidasanzwe ku musozi nka Nyakaningura, aribwo yakomeje avuga ko bashaka kuzakora ubushakashatsi kuri uwo musozi bakaza kumenya ikihishe hejuru y'uwo muriro urimo urazamuka kuri ako gasozi ka Nyakaningura. Bamwe mu baturage bakaba bakomeje gukangara n'abagira ngo wenda ni ikirunga kigiye kuba acyahavuka, ariko Prof Rwabuhungu akaba yaje kubamara impungenge ababwira ko kugira ngo ikirunga kiboneke ahantu bisaba igihe kirekire, ndetse bisaba ko ari ahantu haba hagutse. Abamara impungenge ababwira ko iki atari kirunga gusa bagiye kuba abakora ubushakashatsi kugira ngo abamenye impamvu yihishe inyuma y'uyu muriro urimo urazamuka muri urutare kuri uyu musozi wa Nyakaningura muri kano karere ka Nyamasheke. Ikindi Prof Rwabuhungu yaje kuba yabamaraho impungenge, yavuze ko muri kano karere hapimwe bagasanga nta peteroli cyangwa se mazutu ibonekamo, akaba yababwiye ko bagomba gushyira impungenge. Ntabwo ahantu hari kuzamuka umuriro nk'ahangaha haba harimo peteroli ndetse n'amazutu. Ikindi nanone kirimo kiravugwa kijyanye n'iyi nzoka ivugwa ko yaba iri mu nda y'uyu musozi, umutwe wayo uri Nyakaningura, umurizo wayo ukaba uri Bugarama mu karere ka Rusizi, nabyo yaje kubamara impungenge ababwira ko ibi bintu nta gihamya abifite koko ko byaba ari byo, ahubwo hagiye gukorwa ubushakashatsi bakamenya koko ko ibyo byose byagiye bivugwa byaba ari byo. Ubushakashatsi bukaba bugiye gutangira mu minsi iri imbere. Mwakoze kuba natwe, mwari kumwe na Alpha.